Ikaze mwese mukomeje kudukurikira ku Byiringiro TV amuhijya ni hino ku isi tubahaye ikaze cyane kandi kubije kubabwira ngo mukomeze kudukurikira cyane mukomeza kutwereka ko turi kumwe cyane ariko no gusubazaniye inkuru kuko dusaba tubagezaho amakuru atandukanye amakuru kugenda avugwa hijya ni hino ku isi ariko cyane cyane hari mu Rwanda mu gisata cya gospel umuhanzi Patient Bizimana agiye kongira agiye ku mugabane we burayi se bihagaze bite Patient Bizimana yatumwe mu gitaramo gikomeye mu gihugu cy'Uburundi Uburundi nabwo akabari igihugu kibarizwa ku mugabane w'Uburayi Patient Bizimana ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane hano mu Rwanda umwe mu bahanzi bamaze kwegukana ibihembo byinshi cyane ibihembo bya Groove Award ibihembo indirimbo zizagiye zitwara ibihembo bitandukanye Patient Bizimana rero ni umwe mu baramyi bakomeye hano mu Rwanda uzwiho kuba ategura igitaramo cyitwa Easter Celebration ariko muri iyi minsi akaba ari kuvuga uko yaba agiye gutaramira ku mugabane w'u Burayi mu gihugu cy'Uburundi ese byifashe bite reka rero tuze tubaha inkuru irambuye uko bimeze uko bihagaze mu kanya gato ndaza kubabwira rero uko bihagaze ariko ndagushishikariza gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube ya Ibyiringiro TV ukande subscribe ukore share ndetse ukore like kugira ngo ugikomeza kubona amakuru agiye atandukanye tugenda tukugezaho inkuru irambuye rero ihagaze te umuhanzi umaze gushinga imizi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Patient Bizimana yatumiwe mu gitaramo azahuriramo na Fortran Bigirimana akaba ari igitaramo kizabera ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Uburundi uyu muhanzi Patient Bizimana agiye gukorera igitaramo mu gihugu cy'Uburundi mu gihe yarakubutse mu gihugu cya Belgique ndetse no mu Faransa akaba yagiye agerayo akari umuhanzi rero nawe rukomeza kugenda agaragaza urwego rwe aho ari kugenda agira ku rwego rushimishije cyane cyane mu gisata cya gospel hano mu muhanzi azwi cyane ku ndirimbo nyinshi cyane zitandukanye uze kugenda nkomeza kugenda mbabwira ariko Patient Bizimana ngo ubu yabagiye gutaramira ku mugabane w'u Burayi mu gihugu cy'Uburundi nk'uko umwe mu bahanzi bazafatanya n'umwe mu muhanzi w'Umurundi akamwita Fafa Bizimana uramuzi cyane hano mu Rwanda n'umwe mu bahanzi nawe ukundi kuza hano mu Rwanda kuhataramira akaba ari igitaramo cyiswe Thanksgiving Celebration Live Concert yiteganyijwe kubera muri mu mujyi wa Ngo mu Buholandi ku itariki ya kane kugeza ku itariki ya gatanu mata mwaka 2020 cyateguwe na Family Fellowship Ministry akaba rero ene ministeri ibarizwa mu gihugu cy'Uburundi ari yateguye iki gitaramo cyitwa Thanksgiving Celebration Live Concert iki gitaramo rero kizitabirwa n'umwe mu muhanzi bakomeye hano mu Rwanda umuramyi akamwita Patient Bizimana akaba yatumiwe na ministeri yitwa Family Fellowship Ministry Patient Bizimana rero azagiye kuriramo n'umuramyi ukomeye nawe ukomoka mu gihugu cy'Uburundi bita Bigirimana Fortran ukomoka mu gihugu cy'Uburundi akaba afite ibihangano binyura benshi mu bakunda umuziki uhimbaza Imana Bigirimana yakunzwe mu Rwanda binyuze mu ndirimbo zirimo Ntacyo Nzoba ni Amahoro n'izindi amakuru atugeraho ni uko rero Patient Bizimana azahaguruka mu Rwanda mu mpera za Werurwe yerekeza mu gihugu cy'Uburundi agiye gusubira gutaramira ibaye nyuma y'amezi asaga abiri avuye ahavuye ni ukuvuga ngo agiye gusubira gutaramira Uburayi nyuma y'amezi asaga abiri avuye i Burayi ubwo aherukayo mu mwaka ushize ubwo aherukayo mu mwaka ushize rero urugendo rwe yarusoreje mu gitaramo yahuriyemo na Gentil Misigaro nawe muzi cyane hano mu Rwanda ndetse akaba azwi akaba yibera mu gihugu akaba yibera muri Amerika icyo gitaramo rero ngo cyabereye mu mujyi wa Bruxelles mu Bubiligi ku itariki 3 Ukuboza umwaka wa 2019 umuramyi rero n'umuramyi yabwiye kimwe mu banyamakuru hano mu Rwanda yakibwiye ko yiteguye neza kuzataramira n'abakunzi be b'ibihangano bye ku mugabane w'Uburayi yagize ati
ni ubwa mbere nzaba ndirimbye muri iki gihugu ikindi kandi guhurirayo na Fortran azaba uzavuye mu Bufaransa nabyo bizatuma igitaramo kirushaho kuba cyiza. Patient Bizimana yizeye ko igitaramo kizaba cyiza cyane ko amaze kumenyera ikirere cyaho n'uburyo abatuye muri ibi bihugu baba bafite inyota iyo kuramya Imana. Nukuvuga ngo abatuye muri ibi bihugu bafite inyota iyo kuramya Imana cyane ko ari umwe mu bahanzi bakunzwe cyane, dore ko wazaba agiye gusubira ku mugabane w'u Burayi. Bibutse ko Patient Bizimana n'umwe mu baramyi hano mu Rwanda bakomeye ndetse bafite n'ibikorwa bitandukanye. Uyu muhanzi rero usengera muri Evangelical Restoration Church yakoreye ibitaramo mu bihugu hafi ya byose bya Afurika y'Iburasirazuba, yaririmbye mu Burayi n'ahandi henshi. Uyu muhanzi rukumbi mu bakora umuziki uhimbaza Imana mu Rwanda umaze gukora ibitaramo bikomeye ndetse bikagaragaramo abahanzi bubatse izina ku rwego mpuzamahanga. Ni umwe mu bahanzi rero bakunzwe cyane, dore ko babarizwa muri Evangelical Restoration Church. Twaravuga ko itorero naryo rikomeje kuba ubukombe, dore ko ryabyaye abahanzi benshi ariwa Century, harimo n'undi muhanzi witwa Israel Mbonyi nawe akaba abarizwa muri Evangelical Restoration Church. Umukuru wabo ari Apotre Joshua Masasu. Uyu muhanzi rero azwiho gutegura ibitaramo ngarukamwaka bya Easter Celebration byitabirwa n'ibihumbi by'abakunda umuziki we. Mu mwaka wa 2016 yatumiye Sori Malango, umunyempano ukomeye muri Afurika y'Epfo, umunyanigeriya Osanichi Joseph cyangwa Snatch mu mwaka wa 2018 na Ali Kambumba uyita umusazi wa Yesu mwaka 2019 n'abandi. Yagiye abatumira rero bakaza hano mu gihugu cy'imisozi igihumbi ubwo babaga baje gutaramira Abanyarwanda. Muramuzi cyane, nabibutsa cyane tumwe mu dushya twagiye turanga umuhanzi Patient Bizimana, dore ko bwa mbere haza Sori Malango nanjye nari mpabaye. Sori Malango rero yaraje, emosiyo ziramwica cyane. Patient Bizimana akajya asimbuka rwose, bagatangira kuvuga ati ukuntu wasimbukaga cyane ko ibinezaneza byari byamwishe, kuko nawe ubwe ntabwo yego yimushaga ubwo yajya kuri stage imwe na Sori Malango. Aza kongera rero gukora agashya mwaka 2018 ubwo Snatch yazaga mu Rwanda. Imvura yari nyinshi, Snatch akaba yaririmbye imvura yari nyinshi, Abanyarwanda benshi baranyagiwe, banyagirwa mu kibuga cya parking aho yari yakoreye, cya parking ya Petit ya Stade aho hari habereye ikintu gitaramo. Imvura yari nyinshi cyane ku buryo abantu banyagiwe ari benshi, ariko ntibava abakunzi ba Patient Bizimana ntibagenda, ahubwo bategereza ko Snatch aririmba, dore ko yaririmbye mu buryo bwiza cyane abantu bakishima. Byari mu gitaramo cya Easter Celebration. Umuziki Patient Bizimana yawutangiye akiri muto, atangira kuyumvamo impano, atangira kwiyumvamo impano, yatangiye kwihatira kwiga gucuranga piano mu rusengero, hanyuma bigeze mu mwaka 2007 asohora indirimbo ye bwite yitwa Andyohera cyane, ari nabwo benshi batangiye kumubwira ko afite ijwi ryiza. Yakunzwe bihambaye mu ndirimbo Iyo Neza, Amagambo Yanjye, Menye Neza, Andyohera cyane n'izindi ndirimbo nyinshi. Patient Bizimana rero nk'uko mubyumvise tukaba dukomeje kugenda amakuru menshi cyane kuri we, bagukomeza kugenda tubanakurikiranira uko urugendo ruzagenda, ariko Patient Bizimana ubu ngubu agiye kwerekeza nk'uko nari maze kuba bibwiye, agiye kwerekeza ku mugabane w'u Burayi aho agiye gukora ibitaramo bitandukanye, ariko cyane cyane mu gitaramo cyiswe Thanksgiving, akaba igitaramo kizabera mu gihugu cy'u Buholandi hariya ku mugabane w'u Burayi. Akora atumwe rero na Family Fellowship Ministry ibarizwa mu gihugu cy'u Buholandi. Reka mbabwire ngo mukore subscribe kuri channel ya YouTube ya Ibyiringiro TV. Ciao.